Muraho neza nk'uko bisanzwe muri kumwe nanjye Sonia igira neza, iyi akaba ari Redeemed Podcast. Uyu munsi ndi kumwe na mugenzi wanjye Mupenzi Olivier. Mupenzi wiriwe neza? Yego. Mupenzi tugiye kubana mu mwanya w'ijambo ry'Imana. Ndajya nkubaza ibibazo urajya udusubiza bite no kubitekereza cyangwa se uko bimeze mu buzima bwawe. Okay, urakoze. Ikibazo cya mbere nabaza mupenzi kuri wowe Bibiliya ni iki? Nje ukuntu mfata Bibiliya, buriya urareba icyo nakita nk'itoroshi cyangwa se urumuri. Nje mba numva Bibiliya ari nk'itoroshi ribasha kukumurikira ku buryo utabasha gusita, kuko iyo umuntu afite itoroshi ntabwo yasitara. Iyo umuntu afite itoroshi abasha kugenda nijoro yumva ameze neza. Uri kumva Bibiliya nje ngifata mbese nk'itoroshi muri nje, sinzi. Okay, urakoze cyane mupenzi. Ikindi kibazo nabaza mupenzi, ese ukeka ari iyihe mpamvu abantu bamwe bacika intege mu gusoma ijambo ry'Imana, cyangwa se rimwe na rimwe ugasanga umuntu abaye hari umukristo ariko adasoma ijambo ry'Imana? Buriya iyo tuzize ku bintu byo gusoma ijambo ry'Imana, urebye abantu impamvu bibagora gusoma ijambo ry'Imana, akenshi usanga nk'umwanya tuba dufite bigorana kuba twabona umwanya wo kureba muri Bible. Ikindi ku bintu bijyanye n'inuza n'imbuga nkoranyambaga, noneho ari cyaje nka apps zino za Bibiliya muri phone, usanga akenshi kubera no kumva ko nyine tuzifite muri phone, ahandi uba wumva isa n'isaha wayisoma ariko nubishyiramo ubushake. Rero utabishyiramo ubushake bikarangira noneho nakakanya uri kugatakaza. Yes. Ariko Imana ijya iturengera duwe n'ubwo bushake bwo gusoma Bibiliya. Urakoze cyane. Ikindi kibazo nakubaza, ese wowe kuri wowe ku giti cyawe gusoma Bibiliya bigufitiye inyungu? Ese niyo murongo wo muri Bibiliya ujye ugufasha cyangwa se ugufasha muri iyi minsi? Ni ukuvuga ngo gusoma Bibiliya bingirira akamaro kanini cyane, kuko Bibiliya ibasha kunyobora. Ari ingeso zimwe na zimwe nagiye nandukana nazo bitewe n'uko nsoma Bible. Warumbajije ngo ku murongo uri kumfasha muri iyi minsi, ni mu gitabo cy'Abaroma, ngira ngo sinibuka neza ariko umurongo na 34 avuga ati ukuntu nyine Imana itajya irobanura ku butoni, ngo ahubwo ngo uyubaha agakora ibyo gukiranuka Imana ibasha kumwemera. Yes, nicyo kintu kiri kumfasha muri iyi minsi, nkagendera no muri iryo jambo kandi kinkomereza amato. Urakoze cyane kubana natwe. Murakoze namwe. Icyumweru cyiza. Namwe murakoze, icyumweru cyiza.